menya kuchera. Oh, oh, na menya kuchera. Uhamba ikirezi, na menya kuchera. Oh, oh, na menya kuchera. Murakoze wanyu meze neza nyina dawe meze neza n'umugore meze neza hari no stress z'amadeni amadeni afite amadeni bwo kuki cyari ndi bafashe n'umugore wawe uraho sango hawe shura amadeni utazi cyamwitiranyije igira hino kwa uja kugenda tawe none sangaje kwa gara tagenze gute Did you then have any go? How you? Did you never? Where was it? Was it to his own? I'm going to be there with him. Gira, okay, and then we're going to get it. Million is in God. No, what I shall tell Russia. You Women give a fatty. Can do as a yard hung. Can go as a yard hung, Gavataratez is well, Chamuna. When she looked with Soko, we should have a husband. We are never working good. Sir. Ah? Anna? You're going to go? Now, my dear, you're going to go. Anima se wandebe ye wa mpari gahunda yejo tukabona na mbitondo nagukeneye vyihutire sawa sawa ndagutegereje karibu nyaruka Nimeza mwasize? Yego na mukuru. Mwebwe. Natwe twashimye imana. Takibazo urebye. Nshimye. Nicanga moto tuza maisha. Ariko ubundi ta takidasanzwe. Ibyo ni bisanzwe ahantu hose. Yego. Nyinshi ari bahe nyinshi ari cyanyemo. Ni myinshi zangere wa udahara ariko. None no nyaruhanga. Naguhamagaye kugira ngo nkubaze amakuru. Harakuru mpaye numva hano hanze ibideni minadabu nyamwiza ibyo bintu sindabihuza neza nizo naguhamagaye mubwi hari deni ryo bariri iwawe nyamwiza se yarafashe deni iwawe cyangwa minadabu yarafashe deni kwa nyamwiza bimeze gute ubwo ibyo utari kumenya ntamenya ari ikiri kubaza irihe deni uri kuvuga hari deni ryafashwe Deni rihes, icyo deni uri kuvuga ni rihe? Byafashwe nandi yayifashe. Bari abantu babiri. Harimo ideni. Ndakubwira. Wewe banzure kuba wimbwiye. Nibyo cyangwa si byo? Nge deni nzi sinzi ko nyamwiza ririmo. Ntabwo nzi ko nyamwiza ririmo. Yahwanye imbere igitangaza. Ntubizi ko nyamwiza ririmo. Muri mwawe. Ntabwo nzi ko nyamwiza ririmo ahubwo niwe uri kubimbwira. Kuba wibwira umushyitsi. Nge nzi ko mirada afite ideni. Hari undi muntu wafatanyije kuri fata. Umva nkubwiye, umva nje nkubwiye. Siko bimeze? Ririya deni ni sanga nyamwiza aririmo. Kuko biha bivugwa. Jewe na nyamwiza ndamukugarurira umugende mu bana. Oya, ntabwo mwirukana. Umuntu wavuze ko mwirukana. Mwese. Mwese umenye ko mwirukana. Mwese, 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 Uramutahana mugashaka mudashobora gukontrola abagore banyu mwamara mukaza gutura umujinya ku bandi bagore
ariko nwaho nyamwizere rwa gutuma abaza abagore se abagore bene bari ngone ni bene bari yase hawe arumushakiye haro ndi muntu wamushakiye so wose ngutukaza kumushaka nyamwiza yigeza kwizanira njumuha mamwe n'undi nyabarangwe cyane n'undi wayisaniye mira da usere Ninge ninjuje kubonera kandi irumwanya gusa ntujuvuka konda kabisa shida za dunia so fati gatwide akusundi nyamwiza nyamwiza ndi kuvuga amagambo yose ubundi nyamwiza yarafashe den na mina dad ibyago byose no kuzenguruka bigatamwanya ruhanga sitonga Nakugushije amafaranga ku neza
none kuranga kunyishura si wowe nshaka pisi amafaranga yanjye John gye narakwishuye rero ibyo kuza mu mago y'abandi ibyo ntago byari birimo wowe waranyishuye kuko sina iyo ni umitwe uwa uteka narakwishuye kuko ntari nshaka kuza hano narakwishuye wanyishuye si wowe nyenzi kigaragaza ko wanyishuye cyangwa uzo wibaga ibako wampaye ingwate y'ikibanza nimba waranyishuye ikibanza cyawe kirehe uragifite ikibanza nta kibanza wampaye mu nyandiko twandikiranye amafaranga ntabwo wayabonye wayampereye amafaranga sinza ngo wamugaruka ngo kunyitaho ndashaka amafaranga yanjye John urafashije se ahubwo ndava hano ngukubise ntutambe amafaranga yanjye John jewe icyo nzicyo nzi ko nakwishuye ikindi kintu nshaka shaka uhaguruka ukagenda uru ni urugo rw'abandi mbabarira uru rugo ndaruvamo rwumpaye amafaranga yanjye John mbabarira mbabarira kuko njyewe nzi ko nakwishuye wanyoheje akawunti namba nakohereje amafaranga yawe John nta kindi ngusaba haguruka umvire mu rugo kuko njyewe simfite kukwishura dabo amafaranga ni menshi simfite kukwishura sinshobora kuva hano utambaye amafaranga yanjye ubyange ubyemere urumva njyewe ni ukwishura inshuro zibiri ndaku John mbabarira ndashaka amafaranga yanjye namenya ko kera Oh, namenya ko kera uhambaye ikirezi namenya ko kera Oh, namenya ko kera